Haleluya abana b'Imana. Amen. Imana ibahe umugisha mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Ndabasuhuje abari hano n'abandi bose bakurikiranye ikibwirizwa cyacu cyabanje, abagikurikiye n'abacyumvise, Imana ibahe umugisha. Amen. Nakomeje kubabwira yuko ijambo ry'Imana ari ukuri. Niyo mpamvu mbere yuko twinjira mu bindi, reka dusenga Imana. Uwera Mana ya Isirayeli, manuka ukore umurimo, uhindure imitima, uhindure abumva, kandi ubahe umwuka wawe, babashe gukurikirana n'iri jambo babohotse, mu izina rya Yesu Kristo uriho umugisha. Amen. Amen. Nakomeje kubabwira ko ubutumwa bw'isezerano ni ubutumwa bwaje gutegura umugeni kugira ngo yitegure kuzamurwa, kuko ijambo ry'Imana riratubwira mu byahishuwe ngo azasangwa yiteguye. Niwe rero ugomba kwitegura. Azategurwa n'iki? Ni ubutumwa bwiza bw'isezerano ry'igihe cyacu, aricyo gihe cya nyuma, aricyo gihe umugeni arimo yitegura kuzamurwa, ndetse umwami Yesu Kristo agiye kugaruka. Bityo rero uyu munsi turareba, ese ubwo butumwa bw'isezerano ko bwatanzwe kandi bukabwirizwa, uyu munsi bukaba buri kutwigisha, budutegura, mbese bwaje mu kirere, bwaje mu mwuka gusa, cyangwa bwazanywe n'intumwa y'isezerano? Ni ukuvuga ko igisubizo ni uko bwazanywe n'intumwa y'isezerano ikabubwiriza. Uhereye kera kose tuzi yuko no mu isezerano rya kera Imana yajyaga kuvuga igatuma intumwa yayo, iyo ntumwa ikabuzana ikabubwira abantu bakitegura cyangwa se ntibitegure. Ku bw'ibyo rero tugiye gusoma ijambo ry'Imana. Mw'iri jambo tugiye kuganira rivuga ngo intumwa y'isezerano yabwirije ubutumwa bw'isezerano. Ku bw'ibyo turasoma igitabo cya Maraki ibice 3, umurongo wa 23 kugeza kuri 24. Turaza no gusoma ibyahishuwe ibice 10, umurongo wa 7. Ariko turahera muri Maraki. Bibiliya y'iki gihe ni Maraki 3, umurongo wa 23 n'uwa 24. Ariko Bibiliya za mbere ni Maraki ibice 4, umurongo wa 5 ndetse n'uwa 6. Turasoma mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Dore nzaboherereza umuhanuzi Eliya umunsi w'Uwiteka ukomeye kandi uteye ubwoba utaragera. Uwo niwe uzasanganya imitima y'abana n'iy'abase, kugira ngo ntazaza kurimbuza isi umuvumo. Amen. Amen. Turongera turebe ibyahishuwe ibice 10, umurongo wa 7 wonyine. Ahubwo mu minsi y'ijwi rya marayika wa 7, ubwo azatangira kuvuza impanda, niho ubwiru bw'Imana buzaba busohoye, nk'uko yabwiye imbata zayo arizo bahanuzi. Amen. Haleluya. Amen. Imana iho umugisha gusomwa ku ijambo ryayo. Amen. Rero nk'uko umuhanuzi Amosi yabivuze mu bice 3, umurongo wa 7. Amosi ibice 3, umurongo wa 7. Mwene data rero yahashake araza kuhadusomera. Amosi ibice 3, umurongo wa 7. Umugaragu w'Imana cyangwa intumwa y'isezerano Amosi yaravuze ngo nta kintu Imana izakora itabanje kubibwira abahanuzi bayo cyangwa abagaragu bayo aribo bahanuzi. Haleluya. Amen. Ntibishoboka ko Imana ishobora kurimbura isi, ntibishoboka ko Imana ishobora kurimbura abantu, ntibishoboka ko Imana ishobora gutangaza amahoro ku isi, ntibishoboka ko Imana ishobora gutangaza cyangwa gutanga umugisha ku isi itabanje kubibwira imbata zayo arizo bahanuzi. Amen, amen. Amen. Niyo mpamvu igishobora kuba ku isi cyose Imana irabanza ikaburira abantu, ikabategura, ikabigisha, ikabatumaho intumwa, ikabatumaho abahanuzi, ikabatumaho abakozi b'Imana, kugira ngo nica urubanza hatazagira uwibaza ngo kuki Imana itabanje kutuburira, kugira ngo nica urubanza hatazagira uvuga ngo kuki Imana itatubwiye mbere, ko twari kuba twariteguye,
kuko imana idakiranirwa rero, haleluya, Amen. idashobora no gutsindwa mu rubanza. Niyo mpamvu ibintu byose bishyiraho mbere, ikabitegura kandi ikabiha umugisha, bigatanga imbaraga ku bazashobora kuyumvira. Ni uhereye muri, dutanze nk'urugero mu gihe cya Nowa, igihe imana yashakaga kurimbuza isi umwuzure, yatanze umuburo ikoresheje intumwa y'isezerano ariyo Nowa. Amen, amen. Amen. Mu gihe yatangaga umuburo, abashoboye kuwumva bakawumvira, amina amina, babashije gukira umwuzure, mu gihe abandi bakomangaga inkuge babwira Nowa ngo kingura, akababwira ngo si nge wakinze ahubwo ni imana yakinze. Haleluya. Amen. Nicyo cyatumye barimbutse ari benshi, abakijijwe baba bake, kuko bumvise umuburo. Imyaka 120 ntiyari mike babwirwa n'intumwa y'isezerano Nowa, ariko bo batinya cyangwa batinda kumvira, banga ndetse no kugendera mu masezerano Imana yari itanze muri icyo gihe. Mu gihe cy'i Sodomu n'i Gomora, muzi yuko Imana yatanze umuburo mu gihe Imana yasuraga Aburahamu yambaye umubiri. Haleluya. Amen. Iri kumwe n'abamarayika bayo, marayika Mikayeli, amina amina, Amen. ndetse na marayika Gaburiyeli. Mu gihe bari bazanye ubwo butumwa i Sodomu n'i Gomora, banyura ku nshuti y'Imana Aburahamu, maze Aburahamu arabagaburira. Barangije Uwiteka atuma ba bamarayika arizo ntumwa, amina amina, hari intumwa z'isezerano muri icyo gihe. Bageze muri Sodoma na Gomora, aho kugira ngo bakire ubutumwa babazaniye, kuko Imana yagiye igiye kubarimbuza umuriro, aho kugira ngo bakire ubutumwa babazaniye, ahubwo bashaka kubatinga, bashaka kubafata ku ngufu. Haleluya. Loti abahereza umukobwa we, baramwanga ngo barashaka kuryamana na ba bagabo. Ariko ibyo ntibyashobotse, kuko babateye ubuhumyi bakagenda, kuko intumwa y'isezerano buri gihe bifite ububasha Imana yayihaye mu gihe cyayo. Amina amina. Bityo rero icyo gihe ab'i Sodomu n'i Gomora banze kumvira, Imana yabarimbuje iki? Umuriro. Nyuma yo kurimbuka kwabo, ibyakurikiyeho murabizi, mujya musoma Bibiliya. Nanone, amina amina, muzi ab'i Ninewe, igihe Imana yoherezagayo Yona yatinze kugerayo, aho siho twerekera, ariko mu gihe yagezeyo, ab'i Ninewe bumvise umuburo w'Imana, bahera ko barihana, bambara ibigunira hamwe n'umwami wabo, barasenga batakira Imana, Imana irabibuka. Haleluya. Babasha kwihana kandi irabababarira. Iyo abantu bumvise umuburo buri gihe, Imana irabababarira. Uyu munsi rero hari undi muburo, aribwo butumwa bw'isezerano, ubwira abantu ngo kuzamurwa kuregereje, nyamuneka mwihane, imibereho yanyu mibi, ibiganiro byanyu bibi, iryo sindwe n'ibindi bitandukanye, mwihane kutizera. Haleluya. Ahubwo mwizere ubutumwa bw'igihe cyanyu, maze namwe ubwo intumwa y'isezerano yabuzanye tubwizere, tubashe kubona uko tuzazamurwa, kuko isezerano ari iryacu n'abana bacu n'abari kure bose n'abazahamagarwa n'umwami Imana yacu. Muri make ni abazizera ijambo ry'umwami. Amen. Haleluya. Amosi yaravuze ngo rero nta kintu Uwiteka ashobora gukora, rero yahadusomera tukumva. Ni ukuri Uwiteka Imana ntizagira icyo ikora itabanje guhishurira abagaragu bayo b'abahanuzi ibihishwe byayo. Haleluya. Amen. Ntabwo Imana ishobora kugira icyo ikora itabanje kubibwira abagaragu bayo aribo bahanuzi. Ibyo bihishwe uyu munsi wa none, ibyari bihishwe mu masezerano Imana yatanze mu gisekuruza cya nyuma aricyo cya Laodikiya, uyu munsi nibyo biri guhishuka, maze natwe tukabibwiriza, kuko twabibwiwe n'intumwa y'igisekuruza. Haleluya. Intumwa y'isezerano Imana yohereje mu gihe cyacu. Niyo mpamvu bene data bashiki banjye, muri iki gihe nanone ntabwo Imana ishobora kurimbura isi cyangwa ngo irimbure abantu itabanje kubaburira. Niyo mpamvu yo kohereza intumwa y'isezerano. Amina. Ntabwo ishobora kurimbura abantu itabanje kubaburira ngo bihane cyangwa binangire.
amina. Amen. nk'uko twabivuze ubushize rero, ku iherezo ry'isezerano rya kera imana yahagurukije umuhanuzi Maraki. Amen, amen. Amen. ni ukuvuga ngo byari ku iherezo ry'isezerano rya mbere rya kera, ihagurutse umuhanuzi cyangwa umugaragu wayo cyangwa intumwa yayo y'isezerano Maraki, kugira ngo avuge ibyabaye n'ibigiye kuba ndetse n'ibizaba nyuma y'isezerano rya kera, nyuma y'isezerano rya kera. arangije arahanura. Nibadusomere Maraki ibice 3 umurongo wa 19. arangije Maraki arahanura, Imana iramutuma ngo genda uvuge. ibice 3 umurongo wa 19 dore kugeza kuri hazaba 24. dore hazaba umunsi utwika nk'itanura ry'umuriro, abibone bose n'inkozi z'ibibi zose bazaba ibishingwe, maze habe umunsi uzabatwika bashire, niko Uwiteka Nyiringabo avuga. Amen. Ntuzabasigira umuzi cyangwa ishami, ariko mwebwe abubaha izina ryanjye, izuba ryo gukiranuka rizabarasira rifite gukiza mu mababa yaryo, maze muzasohoka mukinagire nk'inyana zo mu kiraro, kandi muzaribatira abanyabyaha hasi, bazaba ivu munsi y'ibirenge byanyu ku munsi nzabikoreraho, niko Uwiteka Nyiringabo avuga. Amen. Nimwibuke amategeko y'umugaragu wanjye Mose, ayo namutegekeye i Horebu, yari ay'Abisirayeli bose, yari amategeko n'amateka. Dore nzaboherereza umuhanuzi Eliya, umunsi w'Uwiteka ukomeye kandi uteye ubwoba utaragera. Uwo niwe uzasanganya imitima y'abana n'iy'abase, kugira ngo ntazaza kurimbuza isi umuvumo. Amen. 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 uwo munsi ukomeye kandi uteye ubwoba utaraza, Maraki Imana iramubwira ngo genda ubwire abantu yuko nzaboherereza umuhanuzi Eliya mbere y'uko uwo munsi ubaho, akaza agasanganya imitima y'abana ku yabase. Amen. Amen. kugira ngo ntazaza kurimbuza isi umuvumo. Haleluya. Amen. ubwo nibwo butumwa Maraki yahawe kubw'isezerano ryari rije, ariryo sezerano rishya, kubw'igisekuru cya nyuma cyagombaga kubaho muri Laodikiya. Amen, amen. uko rero niko Imana yabwiye Maraki ngo nagenda ahanure, iramwohereza ngo izohereza umuhanuzi uzaba ufite umwuka wa Eliya. Amen, amen. nk'uko Yohana umubatiza yari ari, nk'uko Eliya ubwe yari ari, nk'uko na Elisa yari ari. abo bose bari bafite umwuka wa Eliya. Amen, amen. Amen. niyo mpamvu umunsi umwe babajije Yesu Kristo muri Matayo 17, muwadushakira Matayo 17 ku murongo wa 10. Amen, amen. Amen. Yesu yari atangiye kwigisha, arigisha. Matayo 17 umurongo wa 10, badusomere twumve. Abigishwa be baramubaza bati, ni iki gituma abanditsi bavuga bati Eliya akwiriye kubanza kuza? Arabasubiza ati, ni ukuri ko Eliya akwiriye kubanza kuza, akagarura byose akabitunganya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. ni ukuri ko Eliya akwiriye kuza akagarura byose. Birya navuze ubushize ko byari byarazimiye mu bisekuru 6. Amen, amen. Amen. byose akabigarura kandi akabitunganya. Amen. Amen. uko niko Yesu yabashubije ngo mbese ko bavuga ngo Eliya akwiriye kubanza kuza, ni iby'ukuri koko? Nibyo koko, Eliya akwiriye kubanza kuza akagarura byose kandi akabitunganya. Haleluya. kugira ngo umugeni wa Kristo yuzure kandi abashe kuzamurwa. Reka dusome umuhanuzi twumve mu gitabo, ni broshire bakuye mu gitabo cy'ibihe 7 by'itorero cyitwa Irya Ntumwa, Yulem Jumbe, kuri page ya 2. Reka twumve icyo umuhanuzi avuga. Mungu asiyebadilika, Imana idahinduka, mwenye njia zisizobadilika, ifite inzira kandi zidahinduka, kwa hakika daima alipeleka nabii wake by'ukuri koko yohereje umuhanuzi wayo katika kila wakati ambako watu walikuwa, muri buri gisekuruza aho abantu bari bari.
wamepotoka kutoka katika njia takatifu, bakaba baravuye mu nzira zera, huku wanateolojia pamoja na watu wakiwa wameliacha neno, abateolojiye cyangwa abize teoloji n'abandi bantu barariretse. Mungu siku zote ametuma mjumbe wake kwa watu hawa, igihe cyose Imana yagiye yohereza intumwa kuri abo bantu. lakini mbali na hawa wanateolojia, ili asihihishe mafundisho ya uongo na kuwarudisha watu kwa Mungu. None hiyo ntumwa ikaza itandukanye n'abo bateolojiya kugira ngo itunganye ibintu byose. Subiramo gato. Ili asahihishe mafundisho ya uongo kugira ngo abashe gukuraho cyangwa kugorora, gukosora inyigisho z'ibinyoma ziriho na kuwarudisha watu wa Mungu. Amen. Agarura abantu b'Imana mu ijambo ryayo. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Ngo Imana buri gihe yagiye yohereza intumwa y'isezerano. Iyo ntumwa ikazije itandukanye n'abateoloji b'icyo gihe, itandukanye n'abavugabutumwa b'icyo gihe. Haleluya. Ivuga ibyo Uwiteka yavuze gusa, Uwiteka aravuze. Amen, amen. Kugira ngo ibashe gukosora amakosa aba yarakozwe muri icyo gisekuruza, ikosore, ikureho ubuhanuzi bw'ibinyoma, yerekane ko ukuri gukwiriye kuba ariko kujya imbere. Imana yagiye ibikora uhereye kera kose. Ibyo murabizi, musoma Bibiliya. Imana yagiye yohereza intumwa. Muzi uburyo yohereje Eliya. Ubwoko bw'Isirayeli bwaragomye, bwaragoramye, bwarataye ijambo ry'ukuri, bataratangiye kuramya ibigirwamana. Muribuka ko hari abahanuzi 400 ba Bayali na 450 ba Ashera, baramya gusa ibigirwamana. Yohereza Eliya kugira ngo akosore inyigisho z'ibinyoma zari ziriho icyo gihe. Haleluya. Niyo mpamvu n'uyu munsi inyigisho z'ibinyoma zabaye nyinshi. Muri iki gihe cya nyuma turimo, byasabye ko Imana yohereza intumwa y'isezerano. Ibyo byatumye, haleluya, Amen. Imana ihanura muri Malaki, aho twasomye yuko izohereza umuhanuzi Eliya akagaruka aje gutunganya byose. Turaza kubibona mu kanya. Amen, amen. Hanyuma ngo azaba ari mu mwuka wa Eliya, turaza kubisoma. Uwo muhanuzi tubona neza yuko Imana imaze kumwohereza, aho yagaragariye ni mu Byahishuwe ibice 10 umurongo wa 7. Twahasomye nibongere bahadusomera. Amen. Haleluya. Byahishuwe ibice 10 umurongo wa 7. Ahubwo mu minsi y'ijwi rya marayika wa 7, Mu minsi y'ijwi rya marayika wa 7, Amen. ubwo azatangira kuvuza impanda, ubwo azatangira kuvuza impanda, niho ubwiru bw'Imana buzaba busohoye, niho ubwiru bw'Imana buzaba busohoye, nk'uko yabwiye imbata zayo arizo bahanuzi. nk'uko yabwiye imbata zayo arizo bahanuzi. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Aho niho umuhanuzi Malaki yahanuye wagombaga kuza ameze nka Eliya. Amin, amin. Agatunganya byose, akabigarura, akabyigisha, ngo mu ijwi rya marayika wa 7. Amen, amen. Haleluya. Amen. Mu buhanuzi busanzwe, mu bijyanye n'ubuhanuzi, iyo bavuze intumwa baba bavuze marayika. Marayika w'isezerano burya aba ari intumwa. Tuzabireba neza igihe tuzareba uburyo ibisekuruza 7 by'itorero, cyangwa se uburyo umwuka wa Eliya uzakora mu byiciro 5. Amen, amen. Amen. Ni ukuvuga ngo mu buhanuzi rero, iyo bavuze intumwa baba bavuze marayika, cyangwa iyo bavuze marayika baba bavuze intumwa, kuko abamarayika nibo ntumwa z'Imana. Hari intumwa rero zo mu ijuru, hakaba n'intumwa zo ku isi. Hari abamarayika bo mu ijuru, hakaba n'abamarayika bo ku isi. Ibyo byose tuzabireba Imana nibishaka. Iyo uvuze impanda, haleluya, nkuko babivuze mu Byahishuwe 10 umurongo wa 7, biba bivuze ijwi. Ni ukuvuga ngo impanda bivuze ijwi.
niho Bibiliya igera ikatubwira ngo mbese impanda yavugira mu mujyi, ndetse no muri Amosi harabivuga umurongo wa 6 harabivuga ngo impanda yavugira mu mujyi, ese abantu ntibahunge? Ibaye itamenyekanishije ijwi ryayo. Hari impanda y'urugamba, hari impanda y'amahoro, aleluya, Amen. n'ibindi tuzabireba buhoro buhoro. Ni ukuvuga rero iyo bavuze marayika baba bavuze intumwa, iyo bavuze impanda baba bavuze ijwi, kandi ni impanda y'ijwi rya marayika wa 7. Amen, amen. Amen. Ubu uyu munsi iyo mpanda y'ijwi rya marayika wa 7 niyo natwe turi gusubiramo tuvuga, twongera kuyivuza kugira ngo abantu bibuke bamenye ko Imana yohereje intumwa y'isezerano. Haleluya. Ni ukuvuga ngo rero iyo urebye mu byahishuwe naho ubona Bibiliya itubwira mu bice 2 ndetse n'ibice 3. Bibiliya iratubwira ngo wandikire marayika w'itorero ry'i Laodikiya, wandikire marayika w'itorero ry'i Efeso, n'ibindi. Ni ukuvuga ngo izo ntumwa z'ayo matorero y'i Efeso, y'i Simurna, y'i Pergamo, y'i Tuatira, y'i Sardi, y'i Filadelfiya ndetse n'iyi Laodikiya, abo nabo kuko ari intumwa z'isezerano ni abamarayika. Haleluya. Muri icyo gihe rero tuzabibona neza turi kwiga ibihe 7 by'itorero. Niyo mpamvu umuhanuzi atubwira ngo igihe marayika wa 7 azavuza impanda, haleluya, ubwiru bw'Imana buzaba busohoye. Ya mabanga Imana yahishe, uwo marayika niwe uzayasohoza. Ya mabanga yose amadini yahishe, haleluya, uwo muhanuzi wazayashyira ahagaragara. Niba dusomera umuhanuzi uko atubwira kuri page Yule Mjumbe. Amen. Haleluya. Amen. Kuri page yaho ya 3. Kwa kuwa huyu mjumbe nabii wa Ufunuo sura ya 10 mstari wa 7 atakuwa ni yule. Subiramo. Kwa kuwa huyu mjumbe nabii wa Ufunuo sura ya 10 mstari wa 7, kubera ko iyi ntumwa muhanuzi ivugwa mu byahishuwe ibice 10 umurongo wa 7 ni yule wa Maraki sura ya 4 mstari wa 5 kufika 6. ariyo wa wundi wa Maraki ibice 4 umurongo wa 5 kugera ku wa 6, cyangwa ibice 3 umurongo wa 23 kugeza kuri 24. Basi atakuwa kama Eliya na Yohana. Azamera nka Eliya na Yohana. Wote wawili walikuwa Yohana ni Yohana Mubatiza. Amen. Amen. Wote wawili walikuwa watu waliotengwa na mawazo ya dini ya siku zao. Bombi uko ari babiri bari abantu batandukanijwe n'ibitekerezo cyangwa imyizerere y'amadini yo muri icyo gihe. Wote wawili walikuwa watu wa nyikani. Kandi bombi uko ari babiri bari abantu bibera mu mashyamba cyangwa mu butayu. Amen. Wote wawili walitenda kazi tu walipokuwa na Bwana asema hivi. Kandi bombi uko ari babiri bakoze umurimo bavuga cyangwa batangaza ibyo Uwiteka yavuze gusa, asema Bwana. Amen. Haleluya. Moja kwa moja toka kwa Mungu mwenye njia ya ufunuo. Bavugaga rimwe kuri rimwe buvuye ku Mana. Wote wawili walishambulia taratibu za dini viongozi wa nyakati zao. Bose uko ari babiri bagerageje kwataka cyangwa gusenya. Subiramo. Wote wawili walishambulia taratibu. Bose uko ari babiri bagerageje gusenya za gahunda za dini na viongozi wa nyakati zao. Za gahunda z'amadini ndetse n'abayobozi bo mu gihe cyabo. Lakini haikuwa hivyo tu, nta nubwo byari ibyo gusa, ariko pia walishambulia wote walipotoka au wangepotosha wengine. Basenyaga cyangwa bakarwanya n'abandi. Haleluya. Amen. Bose bashoboraga kugwa cyangwa bakava mu byizerwa, cyangwa se bakaba bakuramo abandi, bakaba bakura abandi mu byizerwa. Pia angalia, noneho reba, wote wawili walitabiri sana zidi ya wanawake. Bose uko ari babiri nanone barahanuye, ariko bahanura cyane ku bagore, ku bigendanye n'abagore.
wanawake wenye mienendo mibaya na njia zao. abagore icyo gihe bari bafite imyitwarire mibi mu nzira zabo. Eliya alipaza sauti zidi ya Yezebeli. Eliya yavugije induru cyangwa arasakuza cyane atangaza ku bijyanye na Yezebeli. Na Yohana alimkea Herodia. Na Yohani yabashije gucyaha Herodiya muka Filipo, mke wa Filipo. Yari umugore wa Filipo, hanyuma ajya kwishakira Herodi. Yohana aramucyaha avuga ati ntibyari bikwiriye ko Herodi utwara umugore wa murumuna wawe. Haleluya. Amen. Ijapokuwa hatapendwa na watu wengi, nubwo rero iyi ntumwa itazakundwa n'abantu benshi, atashuhudiwa na Roho wa Mungu, ariko izahamirizwa n'umwuka w'Imana. Amen. Amen. Kama vile Yesu alivyomthibitisha, nkuko Yesu yahamirije Yohana na Roho Mtakatifu, nkuko Yesu yahamirije Yohana umubatiza hamwe n'umwuka wera, na Roho Mtakatifu alivyomthibitisha Yesu, n'uburyo nanone umwuka wera yahamirije Yesu. Vivyo hivyo tuwaweza kutumaini kabisa kwamba mtu huyu kwanza atathibitishwa na Roho ikifanya kazi. Subiramo. Vivyo hivyo tuwaweza kutumaini kabisa nani gutyo nanone dushobora kwiringira ko kwamba mtu huyu kwanza atathibitishwa na Roho, yuko uyu muntu nawe cyangwa iyi ntumwa y'isezerano y'iki gihe nayo izahamirizwa n'umwuka, ikifanya kazi katika maisha yake, igakora umurimo mu mibereho yayo, katika matendo ya nguvu yasiyoweza, mu bikorwa by'imbaraga subiramo, katika matendo ya nguvu yasiyoweza, yasiyowezekana, mu bikorwa bitandukanye by'imbaraga bidashobokera abantu. Matendo ya nguvu yasiyoweza kukanushwa na yasiyowezekana mahali pengine pote. Amina. Ni ukuvuga ngo iyo ntumwa y'isezerano izahamirizwa n'Imana. Haleluya. Kuko ibikorwa byinshi byiza izakora bitajya bikoreka ahandi. Iyo ntumwa y'isezerano izahamirizwa n'Imana ubwayo kubw'ibikorwa izaba iri gukora by'imbaraga kandi bitigeze biboneka ahandi hantu. Izahamirizwa n'Imana ubwayo. Haleluya. Amen. Kubw'imibereho yayo ndetse n'ibikorwa byayo bizatuma abantu bagenda bagaruka ku Mana. Niyo mpamvu bene data bashiki banjye, ubwo tumenye intumwa y'isezerano, haleluya, Amen, tukaba tumenye ijwi ry'impanda, impanda ya marayika wa karindwi, ubwo azayivuza ko amabanga yose Imana yahishiye abizera ko azatangira gutangazwa akajya ahagaragara. Natwe tukaba tubimenye uyu munsi, dukwiriye gutangira gushakisha ubu butumwa aho buri maze tukabwizera. Ubwo nibwo butumwa buzaduha imbaraga zo kuzamurwa. Haleluya. Amen. Iyo mpanda n'uyu munsi iracyavuga. Niyo mpamvu ari ikintumwa y'isezerano yatumwe igomba kugisohoza, kandi natwe tugasohoza kwizera kwacu. Nababwiye ko mu gihe cya Nowa yahawe ubutumwa bw'isezerano bwo kubwira abantu ngo mwihane. Haleluya. Mutegura kwinjira uburyo muzinjira mu nkuge. Kandi icyo gihe, amina amina, ni ukuvuga ngo abinjiye bari 8 nibo bakize umwuzure. Amen amen. Ku gihe cya Loti hakize 3 bonyine. Ese ku gihe cyacu hazakira bangahe? Uwiteka Nyiringabo ahabwa icyubahiro. Amen. Natwe rero nubwo tutasoje igice cya kabiri tuzagikomeza ubutaha, ariko mureke turangize. Amen amen. Dutegura igice cya kabiri kugira ngo tuzarebe itandukaniro rya Eliya wa mbere na Eliya wa kabiri. Amen amen. Amen. Haleluya. Amen. Turebe itandukaniro ry'uyu Eliya Yohana umubatiza na Eliya w'ibyahishuwe 17. Amen amen. Tuzareba itandukaniro ryabo n'ihuriro ryabo. Uyu mugoroba rero buri wese niyige ayongera agaruke aho yatangiriye, yizera isezerano ry'igihe cyacu.
mukomeze gukurikirana ubu butumwa kuko tuzakomeza kububagezaho uko Imana izadushoboza, kandi mugerageza kubureba kugira ngo Imana ndetse no kudusengera kugira ngo Imana ibashe kuduha imbaraga zo gukomeza kubwigisha no kubusobanura. Imana ibahe umugisha mu izina rya Yesu. Dusenge. Mu izina rya Yesu Kristo, ukomeze umanure imbaraga kuri iri jambo, aho rizagera hose rikize benshi, abarishaka cyangwa bene ryo ribashe Mwami gukomeza kubaha imbaraga no kubahumuriza, kuko Umwami Yesu agiye kugaruka. Amen. Amen.